You were with me all along. So I lift my voice today. Hallelujah, Baba. You kept me alive. Hallelujah, Baba. You made me survive. Oh, amen, amen. We dance in your light. Yesu ashimwe bene data bakundwa nshuti zanjye. Twongeye kugaruka nk'uko bisanzwe ku ijwi ry'icyizere, tubazaniye ijambo ry'ihumure, ijambo ry'ubwenge, ijambo ryo kubakomeza. Turi hano kugira ngo twubake imitima kandi dusubizemo intege abo bose batentebuka. Uyu munsi rero ndagira ngo nibande ku kubabwira ngo mukomere kandi mushikame, kuko hari ibintu byinshi biduhungabanya mu buzima bwa buri munsi. Abantu bari mu kazi, abanyeshuri bari ku ishuri, abayoboye ingo, abayoboye igihugu, abari mu byiciro by'ubuzima butandukanye, yewe n'umuntu ku giti cye uyobora ubuzima bwe, nawe hari ibyo ahura nabyo bimuhungabanya. Ariko nagira ngo mbasubizemo intege kandi mbahe ijambo ry'ubwenge rikomoka mu gitabo cya Yeshuwa igice cya mbere umurongo waho wa 9. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo sijye ubigutegetse, witinya kandi wikuka umutima, kuko ndi Imana yawe, nzabana nawe aho uzajya hose. Rero nshuti yanjye kandi muvandimwe, ndabizi ko uhura n'ibintu biteye ubwoba bishobora kukubuza kwinjira muri icyo gihugu Imana yagusezeranije. Ndabizi ko hari ibikwifuriza guhera mu buretwa. Mu buretwa ni mu buzima abantu babamo batanezerewe. Mu butayu ni ahantu umuntu aba adafite ibimuhagije, akumbura n'ibibi yabayemo. Mu nyanja itukura ni ahantu umuntu aca ajya mu gihugu cy'amasezerano, ariko kikamubera, inyanja itukura ikamubera inkomyi. Ndabizi ko duhura n'imisozi ihanamye aho umuntu aterera akumva umutima urenda kumuvamo. Ariko ndagira ngo nkubwire, Imana yakoze ibitangaza ku nyanja itukura. Inyanja iratandukana. Imana yakoze ibitangaza mu butayu, abari babuze ibyo kurya bakabibona. Imana yakoze ibitangaza mu misozi ihanamye. Imana ikagitandukanya, Abisirayeli bakambuka. Iyo Mana yabanye na ba sogokuruza niyo Mana yacu. Iyo Mana yarambuye ukuboko hejuru y'inyanja itukura igatandukana. Ndabizi neza ko n'uyu munsi iracyari nzima, iri kumwe natwe. Niyo mpamvu yabwiye Yeshuwa, iramubwira uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Kandi koko Imana yarabarengeye Abisirayeli. Uyu munsi natwe ni twebwe ba Yeshuwa ba none, ni twebwe ba Mose ba none. Imana irashaka gusohoza amasezerano yacu, irashaka kudushyira aho yatugeneye heza, irashaka kutuvana habi mu buretwa aho abantu baba batanezerewe, ngo itujyane mu gihugu cy'amasezerano gitemba amata n'ubuki. Inshuti yanjye, muvandimwe, ijambo ry'Imana riratubwira ngo witinya kandi wikuka umutima, kuko ndi kumwe nawe aho uzajya hose. Ni hehe ushaka kujya? Ni kihe gihugu ushaka kujyamo cy'amasezerano? Amasezerano yawe ni ayahe? Urashaka kurangiza amashuri? Urashaka gukora umushinga wawe? Urashaka se kugira urugo rwiza? Uri umusore urashaka gushaka? Ndakubwiza ukuri, wowe
gendera mu ijambo ry'Imana, gendera mu masezerano yayo, we wikuka umutima, witinya, wigira ikintu utinya, ahubwo wubahe ijambo ryayo. Ndakubwiza ukuri, ubwoba ni ikintu ushobora kwirukana wikomereje mu isezerano ry'ijambo ry'Imana. Kandi iyo tuvuze ngo witinya, ntabwo bisobanuye ko umutima wawe utazahungabana. Uzahungabana, ariko uzirikane ko ijambo ry'Imana riruta ubwoba. We witinya gukora igikwiriye gukorwa, icy'ukuri. Niba ushaka kubaka urugo, komeza ushake urugo. Niba ushaka gukora umushinga, komeza. Niba ushaka kuyobora neza, utarya ruswa, kandi ufite ahantu ujyana abantu, witinya, bikore, kandi bikorane umutima wawe wose. Ndakubwiza ukuri, numara kubigeraho, numara kugeza abantu aho ugomba kubageza, numara kugeza umushinga wawe umaze kuwugeza, nibwo uzasubiza umutima impembero, ukavuga uti yewe, uzi koko ubwo nikomereje mu mahame y'ijambo ry'Imana, ubwo nikomereje ku ijambo ry'Imana ry'isezerano, koko ibintu bisohoye, koko nibwo Imana izabana nawe, aho uzakandagira hose izaba iri kumwe nawe, izahaguha. Rero muvandimwe, uzi neza ko nuguma mu ijambo ry'Imana, nuyumvira, ukaryitondera, ukaritekereza ku manywa na nijoro, nta kintu na kimwe utazageraho. Imana ibaha umugisha rero, kuko muguma mu ijambo ry'Imana, kuko nimuguma mu ijambo ryayo, nayo izaguma muri mwe, kandi ibyo muzasaba cyose kizasohora. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha.